mu mwambaro w'akazi uriho ikirango cya polisi y'igihugu ndetse n'icy'umujyi wa Kigali. Isaha moya za mu gitondo aba basore n'abakobwa baba bageze hirya no hino ahahurira abantu benshi, bakora amasaha atandatu abandi bakaza kubasimbura bagataha ari uko ingendo zihagaze saa mbiri z'umugoroba. Tuba turi kubwiriza abaturage kujya gusigamo metero no gukaraba intoki no kwambara neza agapfukamunwa kugira ngo batanduza bagenzi babo. Intekerezo zacu zishingiye ku batubanjirije. Logike y'ibyo dukora yubakiye ku mitekerereze abitanze bakemera kuza kuboza igihugu bari bafite icyo gihe. Tuba dufite twifuza kugera ikirenge muri cya babandi buri gihe. Bitwa Youth Volunteers, ibyo nakirije mu Kinyarwanda ni urubyiruko rw'abakorerabushake. Bari kumwe n'abashinzwe umutekano bahagarika imodoka abagenzi bakavamo bagakaraba, ubwo abandi baba bashyira abantu ku murongo ndetse bareba no mu modoka imbere kugira ngo hatagira imodoka irenze umubare w'abagenzi bagenwe. Nk'uko nguku intebe hano ngaha ntabwo byemewe kuzicara, urabibona hariya biremewe. Hari nk'ujya umuntu aza kwicara hano wamusobanura ngo yegere hirya ukabona biramugoye kubyumva, ariko birangira byumvishe. Imvura ntihagarika akazi kabo. Bamwe mu baturage bavuga ko bakibabona batabahaga agaciro, ariko aho bigeze ubu ngo ntibiyumvishe uko byari kugenda iyo bataba bari gufatanya na polisi gushyira abantu ku murongo. Bagerageza badufasha kwinjira neza, umuntu adakora ku wundi, hagati tugashyiramo metero, urumva, mbese umuntu akinjira no kwicara bakareba ku buryo mu ntebe abantu bicara bategeranye, ku buryo wabayenda afite ikibazo cy'ubwandu butaragaragara atakwanduza mugenzi we. Ni ukubera ko abanyarwanda twese ntabwo tujya imyumvire imwe, ariko nyine kubera ko baba badushyize ku murongo batwigishije ibyo tugomba gukora uko tugomba kugenda, nabyo ni byiza cyane, biduha amahirwe menshi yo kutazandura agakoko. Twagize amahirwe yo kuba dufite bano bantu badushishikariza kugenda dusigamo umwanya no gushushanya tuno tuntu ku marembo y'inuze y'amashopu yacu, kuko iyo baza kuba badahari icyangombwa cyo covid yari gukomeza kwiyongera. Zimwe mu mbogamizi urubyiruko rw'abakorerabushake ruvuga ko ruhura nazo mu gushyira abaturage ku murongo harimo kuba bamwe batabumva. Umuntu twambaye neza agapfukamunwa byenda gusetsa gatoya, hari umuntu wambwiye ngo ko bakita agapfukamunwa bakita agapfukamazuru. Urumva harakirimo utubazo ataramenya ko iyo umuntu atambitse izuru bishobora kumutera ingaruka zo kwandura, guhana metero batarabyumva neza, kujya ku mirongo bumva imirongo igoranye, ariko uko iminsi igenda yicuma imyumvire igenda izamuka. Muri uru rugamba birasaba abantu kumva neza ko ntawe bahanganye wundi uretse umwanzi utagaragara COVID-19. Aha niho umuhuzabikorwa w'urubyiruko rw'abakorerabushake ku rwego rw'igihugu Murenzi Abdallah asaba abantu gusenyera umugozi umwe. Abaturage icyo basabwa cya mbere ni ukorohereza uru rubyiruko, ni ubwitange. Nubwo mubona bambaye uyu mwambaro ni umwambaro twahawe n'inzego dukorana, ariko aba basore ni ubwitange bakora, ntabwo ari akazi gahembwa. Umuntu rero wagize umutima wo kwitanga kugira ngo agufashe, icyo ukora ni ukumworohereza, ni ukumufasha kugira ngo niba akubwiye ngo ubahiriza metero uyubahirize, niba akubwiye ngo ambara agapfukamunwa neza ukambare, kandi utabikoreye ijisho ahubwo ubikoreye kugira ngo wirinde urinde na bagenzi bawe, niba akubwiye ngo karaba intoki ubyubahirize atari ukwikiza. Icyo dusaba ni ukugira ngo abaturage batwumve, abaturage badutege amatwi bumve yuko tubereyeho kubafasha, ntabwo tubereyeho kubashyiraho imbaraga cyangwa igitsure. Habarurwa urubyiruko rw'abakorerabushake 380,000 mu gihugu hose. Basanzwe bakorana n'inzego z'umutekano ndetse n'izibanze mu bikorwa bitandukanye. Muri ibi bihe byo kurwanya COVID-19, umujyi wa Kigali wonyine urimo abarenga 800 basimburana buri munsi muri ibi bikorwa. Ni ibikorwa ruvuga ko rukora rutagamije igihembo icyo ari cyo cyose, ahubwo ngo ni umusanzu warwo mu kurandura burundu iki cyorezo mu gihugu. Theogene Twibanire, i Kigali.